Ushaka sindi uwawe. Numva rero nkubwire, Mariyo, sinshaka no gukomeza guterana amagambo nawe. Ndashaka kugira ngo mbumbure amaso yanjye ntakikubona hano, kandi n'undi munsi sinzigere nkubona mu rugo rwanjye. Akose mama, wareka tukaganira. Uranyumva wowe? Ndakunda, ariko ntabwo bishoboka. Y'ayo magambo ntabwo nshaka kuyumva. Nshikahise nankunda, ari umunsi wa mbere ambonye. Okay. Sister arakubonye, hasigaye mama. Yes, Gahunda I si know. yayindi se? Tujye mu nzu gato, ufite ibintu byinshi byo kumbwira. Nyine urabona ejo ayo mahugurwa nakubwiraga ntihazaba, kandi bizafata nk'iminsi nk'itatu nzaba ntarahangara rero. Usibye uri kumbwira utabanje no kumbaza icyo nguhamagariye, ubwo ibyo bihuriye he koko? None igihe wahereye ngo amahugurwa, ngo sinzi ngo Eh? Nta nubwo ufite amatsiko yo kumbaza icyo nagushakiraga. Ndahari, ariko ndakumva, nta kibazo. Manzi mwana wanjye rero, buriya ibintu umuntu, cyane cyane umubyeyi w'umumama, atabasha, ariko buriya hari ikintu bita kwicungura cyangwa kwirumuna. Kuba narababyaye, naricunguye, narirumennye. Muri barumuna banjye, muri basaza banjye, nimwe imbaraga zanjye. Aho so atari, nimwe mukwiye kuhambera. Hari ikintu nshaka ko umfasha. Kimeze gute se mama? Byanga byakunda urakizi, gusa wenda uburyo nkishakamo, shaka ntunyumvire ubusa, untege amatwi. Ndakizi. Urabona uyu muhungu uri kuntesha umutwe, uri guteretana na mushiki wawe? Mariyo se? Mariyo. Ni ikintu nshaka kugusaba ke mu ruhande rumwe kirakomeye, ariko mu rundi ruhande nta wundi wakimfasha. Ndashaka ko umfasha mu mupango wo kwikiza Mariyo. Ngo? Gusa icyo utumvishe ni igiki? Kwikiza Mariyo mu buhe buryo? Ndashaka ko umfasha ukanshakira abantu, niba sinzi uburyo wabikora, ariko hakaboneka umuntu ukuraho Mariyo agapfa. Siko ndumva nduzi bise biku Tukica Mariyo? Mbese urumva ari ikintu kirenze? Ese mama, urabona ibintu by'ubwicanyi ushaka kunzanamo? Reba imyaka mfite, ushaka kungira inkoramaraso kuko ungana gutya. Ibintu waretse ko numva atari byiza, mama. Nari mbizi nyine. Ntikize kwica, urumva? Buriya iso ntacyo yasize nyine. Icyo cyose kinyereka ko so ntacyo yansigiye, nasigaranye ubusa nyine. Ntabwo ari Ubusa ubusa. umfashije iki? Ntabwo ari ubusa wasigaranye, ariko se kwica? Ko nintamwica se bazanyica, nintamubanza ubwo azanyikuriraho, maze nzarebe muzishime, muzasigare museka. Mbese nta bundi buryo bwa se wakoresha ariko utisha umuntu? Ntabwo. Kugira ngo Mariyo mukire nuko apfa, kandi nashakaga ko umfasha rero. Niba utabishoboye bireke, ntacyo mumaze nyine. Mumariye iki se nyine? Nibyo nyine, uranyumvishije, unyumviye ubusa. Ariko nubwo utabikora, nubwo utagira n'icyo umfasha, nzabyikorera. Kwica Mariyo? None se Kete se wicaye hano? Fora nzanye iki? Sima noneho habaye iki ko ibyo bintu ntabikuzi uhora? Surprise. Barakira ikibondo. Biragutunguye kuba kukuvugisha neza. Wayibonye? Hey, na tike y'indege mwana wa. Mom, you kidding, right? Ngiye kujya hehe mbaza ngo he Canada. Canada? Yes. Ngiye kugenda Canada? Kuva ryari si ibyo nuko utabinegujemo? Nese surprise ni iki? Gutungwa nyine kugira ngo Ngiye kujya Canada se gukora iki? nyine uzi ko wanabyifuje na mbere hose mugiye gukomeza amashuri yawe. N'itike. Ibintu byose nabikoze. Ngiye gukomeza amashuri yanjye muri Canada. Nakagombye kubona uri kuguruka wishimye wasaze kubera ko nzi ko ibintu byari inzozi zawe. Nose mako nzi ko ibyo napurayinze byose byanze. Ndajya kwiga he? Mbese hari ikibazo ntiwageraho njye nkishyura amashuri? Ikibazo si amafaranga mwana wanjye. We kizima kwari ukubona viza ukajyayo, ubundi ahasigaye njyewe amafaranga azambazwa ayo ariyo yose. Njyewe mukakibibi nzayatanga, ariko umwana wanjye aminurize hehe? Muri Canada. Siko ntuzi utishimye, utabyishimiye ni ikihe kibazo? Paka bigera ahangaha kugira ngo muhunge. Inde se kandi? Ubwo ibyo bihuriye hehe? Ibintu nkoze ntanze amafaranga yanjye, amamiliyoni mbitanzeho. Inde? Ibiki? He? Kate, shyira ubwenge ku gihe. Ibi niwe ndi gukorera nta wundi. Ni ubuzima bwawe pe. Kese mbirimo? No! Hello, Mama, surprise. Surprise. Yeah? Surprise. Wow. Ni umukunzi wanjye. Gusa Imana. Bravo, nyiragicana. Wow. Umukobwa mwiza disi we. Araseka agaseseka dini. Ese ibyo bintu nk'ibi ubikoze utekana muri ubwo buryo. Numva bashaka kukumenya. Umukobwa mwiza w'igikara rwose utarisize nk'abakobwa b'iki gihe, noneho akaba yarahuye n'umusore wanjye nawe w'inzobe nyine y'isine yavukanye. Umukobwa ndamukunze pe. Amazina yawe bakwita nde mama? Aha, yitwa Yvette. Yitwa Yvette. Yvette. Ndakwishimiye kuri mwana Mwakoze wawe. mama. Ya. Brother. Biki? Se. Ke. Mwako umunsi. Yego, muzeho gakeya. Ko. Ese ni gute? Ushobora kumenya ko umusaza wawe afite umusheri ntubimbwire. Twari twarabipuraninze ko nzabakorera surprise nkamuzana nkamubereka. Ni ibintu bisanzwe. Umukobwa cyiza. Wamubonye? Umukobwa mwiza cyane ni ukuri. Sha brother, wahisemo neza pe. Yahisemo neza, ni umwana ubona ko yarezwe. Urabona ko ab'iki gihe basigaye bisiga amavuta, ugasanga bose barifuza inzobe nk'izi zacu za karemano. Bakagira ngo hari inzobe ni ugupfa kubona inzobe, ntabwo bazi ko hari inzobe abantu bavukana. No kubona umwana w'igikara rero wakigumanye kisine nk'iki, noneho mbese sha uri mwiza, ni ukureba ukuntu aseka. Mana yanjye, nagukunze. Mwana, ni umwana mwiza pe. None se Manzi we, uyu mukobwa iwabo ni hehe? Aha, uyu mukobwa. Umuryango we, ndashaka kugira ngo urumva, ntabwo twajya gushyingira abantu tutazi. Nibyo. Uvuye se cyangwa urivuye? Hari ukuntu aba afite n'amasoni. Urabona, ni uw'i Remera. Kwa Kamari se ntuhazi? Kwa? Kwa Kamari, wa mukire w'i Remera ufite amataje menshi hariya. Jya numva bamuvuga. Yego. Rero uyu ni umukobwa wiwe. Kuko hande? Ni umukobwa wa Kamari. Akakabwira umpobere sha. Hi, umwana wa Kamari aje mu rugo rwanjye kirekire kirekire. Hano haguruka, haguruka ngire umpobere. Niko yo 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 yo. Kamari, Kamari, izina ni ryo muntu. Kamari ni amafaranga. Oh, yego sha, ntumva umuryango ni waguke rwose. Ya, wa Kamari. Cyane. Wagezeyo ute se mwana wanjye? Cyakora rwose ndakwemera. Uracengera, urinjirira. Uyu mukobwa twariganaga, ariko tugati bimwe bya gisore nyine, tugateretana nk'ukuntu ndamubona ndamubenguka, mubwira ko mukunda, mbona arabyemeye. Turapuraninga, ndavuga niba igihe kizagera. Murabivugana? Yego, ndavuga nti nzaza mukwereka. Murabyuzuza? Cyane. Yewe mwana we! Ubwo rero ubwo ubihaye umugisha ubikunze. Ewa. Nta kintu kinshimishije rwose. Wowe Kamari tugiye kuzaba ba mwana. Yego. Cyane rwose. Shaka, kuki utari warigeze ubimbwira ko? Wenda ndagira ngo nari mbizi neza ko ari aho ngaho gusa. Cyangwa wagize ishyari? Nanjye nari nabibonye, kuko naho nagiye rwose yari kadasitere anabamo rwose yibana. Brother, sibita mama, cyakoze umuntu w'umugabo. Ya, hanyuma. Turishimye rwose, umukobwa wa Kamari disi. Uba Kamari neza, tugiye kuba ba mwana. Cyane. Byoroshye ubu ngubu. Icyo nifuzaga ni uko umubona ukamukunda, ukamushima, ubwo wamushimiye. Namukunze, noneho kumva ko tuka kwa Kamari rero amata abyaye amavuta, ibintu byose bigiye kuba neza. Nibura na mushiki wawe yareberaho akagira ubwenge, eh? Akagira ubwenge akareka Mushiki wanjye kugendera n'icakarafu. Nawe azagira ubwenge, ni ibintu biba byoroshye. Hanyuma se, Ndishimye cyane. mufashe twakira umuntu. Nawe wakoze ikosa, wakaba utubwira uyu mwana wo mu bantu, umwana wo mu bantu tukamwakira. Ntabwo abagabo bamenyereye kuza ngo bagume bicwa n'inyota buri mwanya, baba ari abana baba baravukiye ahantu heza. Nk'uko buri kanya imbuto hafi, ibi ni byo binarya. Ese babaye iki ko numva babwanutse cyane? Namwishimiye ma, kandi iminsi mike aba ari berse wanjye. Ni Belle-sœur wawe nyine ugomba kugira. Noneho rero reka nkwereke, n'ubundi nta n'impamvu uzi, ntacyo tutunguye. Ubuse yabura ikintu afata muri Ujya uru akajya rugo? kumwitaho rwose. Ese ujya kumwitaho wamuzanira? Umva rata, nakubwire, umva, hano tuba dufite amata, tugira amaji. Abana b'abakobwa nkamwe, ukunda iki ubundi mu buzima busanzwe? Ese ariko abo bana bo mu bantu b'abasirimu ni iki barya? Amata? Unkorere Ariko jus ntacyo. Cocktail. Niyo akunda, n'ubushize niyo yari ari kunywa. Reka rero mukorere. Okay. Bakuzanira ku kaji, urishimye? Yego. Cyangwa ntabwo birashoboka ko wanatubwira n'ibindi, icyo wafata cyose, nta kibazo pe. Oya, nta kibazo, nta kibazo, nibankorere biriya bahisemo. Wisanzure, nta kibazo. Mama wanjye wamubonye akunda abantu, nta bibi byiwe. Shaka ukuntu ndishimye nanjye we. Ese ntabwo turi bujyane? Kandi wambwiye ko uriya muhanzi umukunda, igitaramo cye nikiba rero. Umva Brad, icyo ntabwo aricyo kimpangayikishije. Kugeza na n'ubu urabizi ko nta mutuzo mfite wo kujya kwenjoyinga ibyo byose, kandi ibyo nawe ufitemo uruhare. Kugira ngo rero usubire mu buzima busanzwe, ugiye kumfasha iki kintu. Ndagira ngo ugende ubwire mama yuko chéri wanjye mwamwibeshyeho, ari umusore mwiza, uri kumva? Ibyo mwatekerezaga byose bitari byo, narangiza mukunde, kuko ikibura ni wowe wanshyigikiye na mama yanshyigikiye. Ibyo bintu ndumva bigoye nawe mama. Inshuro zose twavuganye, uriya musore naramurwanyaga. Natinyuka gute kujya imbere ya mère nkigarura, nkavuga nkatakakiza? Ako Brian, ujya ureba Mari ukuntu ameze? Byonyine uzafate n'iminota 2 uganire nawe. Ibyo ndi bugusaba ahangaha wabikora ubwawe ku giti cyawe, ntiriwe mbivuga. Nyine ibyo ndabyumva, biragoye pe. Ntaho nahera mère nava nankubise. Inshuro nyinshi naramurwanyaga, twageraga ubu nagenda nkabwira Mario is good guy. Nyine ukamubwira ukuntu wowe uragenda umubwira ati: "Rero mama," ati, "siko nakomeje kugenda kuri sister wanjye, ngasanga uriya muhungu ari umwana mwiza, ama message bandikiranaga nta bintu by'ibishegu biba birimo, nyine ubona ko ari umugabo ufite ahazaza hazima." Ukanamubwira yuko afite n'iki na kampani akora, nyine afite wenda akantu k'agafaranga nyine, ukavuga ati: "Wenda nuko nyine nari nanze kubibwira mama, kwanga kwiyemera nyine, kuko urabizi njye nta nubwo nkunda kwiyemera mu buzima busanzwe." Wowe ukagenda ukabivuga gutyo. Sinkwaye inama se? Ntabwo nabishobora tu, ntabyo nakora. Mbabarira rwose, wikwangiza n'umwanya umbwira ngo. Ntabyo wakora? Oya. Niba utabikora rero, Oya. umenye ko nanjye ibanga mbitse Oya. ndi burishire hanze. Nkuko wanze kumfasha, nanjye ndabivuga. Ese wambonye muri ubu bugoryi bwawe, wakwihanganye ukamvana muri ubu burezi? Uburezi si iki? Urimo uranyiganza. Ndi kukwigana iki se? Ndi kukwigana Mbabarira. iki? Njye wimbya kopi, niba hari ibintu byanjye uzi ushaka kubikoresha ngo ugende ukunda unteze mère. Akusha, urikunda, urikunda, uzi ko wagira ngo Dore ngewe ikintu kingoye, kujya imbere ya mère, umuntu duhora tumutuka, duhora tu Wambaza ko wajya ureka kwigira imbwa, wajya umenya ko uri umuntu w'umugabo, ari we mugabo dufite aha ngaha. Niba udashoboye kwifata ngo wumve ko ushoboye, wagenda ukavuga ijambo imbere ya mama, uzabasha ute kurivugira imbere y'umugore wawe? Kandi wumva mbona uzanabe imbwa n'imbere y'umugore. Umva rero umubwire, uko wabashije kubeshya, ukabeshya ko umugore wawe aba muri etaje kandi aba muri Nyabyondo, aba ari nako nanjye uvuga uwanjye, ubivuge ko wabibashije. Ntabwo wabeshye nkakwiyorera, eh? Nari wuzuwe. Urimo urangira igikoresho. Ntabwo ari igikoresho, ntabwo ari igikoresho, kuko nanjye nkeneye amahoro nkayo ufite, sibyo? Ese ubundi reka nkubwire. Ushobora kuba wibagiwe ko mfite. Ese amafoto waze yasibye, mwana? Kana nayizimye, ngakira yikuremo, izi password yanjye. Ibyo njye ntabwo ndi guhangana nawe, Umva, brother. mbabarira. Kuko ntabwo ndi guhangana Nkura nawe. mw'ibi bintu basi. Ibiki se ngukuramo? Wamfashije ukajya kumvuga. Ese ubundi wamuretse? Ngatanga ikindi. Ubundi wamuretse ko nta kintu Wowe se yibereye. wamuretse uriya nawe, ko nanjye ibanga ryananiye kuribika? Uko byakunaniye kubivuga ni nako nanjye ibanga ryananiye kuribika. Twese tubareke twese. Gusa ngiye icyo wakora cyose sinanamureka, nubwo utanavuganira ndagira ngo nkubwire ko njye Dore arahamagaye. Adahamagara, adahamagara. Okay, ndabitekereza. Reka nkubwire. Ariko ibintu turi kunkora ntabwo ngenda ndanabyanze, ukora icyo ushaka. Muri icyo Ntabwo ngiye kiriya gitipe kintu nagikunda. Wamaze se njye ndakubwiye ngo umukunde? Ubundi se wenda kumukunda ngo mubane azakugire umugore kagusa kirabeshya ngo gifite amayetaje, ngo kigenda shamana tuzana abana. None goma wowe wamubonye gute umukazana wawe? Ahubwo njyewe nabonye ari mwiza pe. Noneho icyongeyeho igikara cy'isine, ongeraho umwana wo mu bakire ufatika. Njyewe nkaba niwo mba nshaka. Buriya rero najyaga ntekereza, ariko najyaga ndeba Manzi, hari Manzi nta kigenda cye, nkabona umurusha ubwenge, ariko burya ukanagiragaho ngo ntaho nyora. Mwana wanjye anyeretse ko ari umuhungu ufatika. Yaragiye ajya kurambagiza mu bantu, ha? Dufite igisanira, tujya kumera kimwe. Uri kumva etaje ebyiri wazumvishije ngo ni etaje? Njye reka nkubwize ukuri, uriya mugabo wenda ndamuzi, ahubwo nuko nimero ye yagendeye muri telefone yanjye ya kera, ariko ubundi buriya rwose twigeze no gukorana bizinesi. Twigeze gukorana bizinesi rwose. Naje gusanga uriya mwana ari uwo mu bantu bafatika bazwi. Ubundi njye nibyo nshaka, gushyingira mu bantu bazwi, ku buryo iwanjye urugo ruzajya rugendwa, niba baje kunsura bakaza ari amabenzi aparika. Ni ibintu byo kumvangira, no. Uriya mukobwa njyewe nanamubonye mbere yawe rwose, njye ndaramuzi, n'aho atuye ndahazi. Ibyo si byo, ngibyo bivuze iki Aho se? atuye nawe ahagiye. Nyine warahaye gusa ko utigeze ubinabimbwe, ariko wararebye usanga ari incakarafu se nka ririya shyano ry'umuhungu Umva, wanzaniye. naragiye mbona umukobwa ahantu atuye. Njyewe icyo gihe Manzi yagiye kumureba, njyewe naragiye rwose nsanga uriya mukobwa iwabo ahantu atuye. Kenzi, umva se, ngwino nkwereke akantu gatoya. Mama, ndaje gatoya, ngwino nkwereke. Uzi ukuntu bimeze.